Iwacu mu bacu, kuko si byiza namba ko bidukoroneza. Nibyangwe, nibyangwe, dufatanye turwanye ibiyobyabwenge. Yo, yo, Iwacu yo, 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 yo. mu bacu, kuko si byiza namba ko bidukoroneza. Nibyangwe, nibyangwe. Come on. Nibyangwe ibiyobyabwenge, nisangwe icuruzwa ryabyo muri Afurika ndetse no ku isi hose. Ubumenya ko umugabo ari ugwigira, wakibura mu buzima ugahirima. Hindukira urebe iyo tuva, urebe iyo tugana. Kama gira ukoze ikinwa na by'imikino na by'imiteto ndetse na byanyeye buri kimwe gato ugasanga wabaye bigitumi. Ntabwo byari bikwiriye kumva hari abakibana n'indazinda kandi bari mu Rwanda. Ikindi kinyiganjyo kuba mu Rwanda, kuko ibyo bishobora kwangiza u Rwanda. Wake up now, all one. Wake up now, all youth. Make your business. Be careful. Turi abantu b'abasaza. Dufatanye turwanye ibiyobyabwenge iwacu mu bacu, kuko si byiza namba ko bidukoroneza. Nibyangwe, nibyangwe, dufatanye turwanye ibiyobyabwenge iwacu mu bacu, kuko si byiza namba ko bidukoroneza. Nibyangwe, nibyangwe. Naxive ubuzima bwo muri iyi si umuntu ahuriramo byinshi cyane bitugoye. Niyo mpamvu dukwiriye gushakisha uburyo bwose twatahiriza umugozi umwe, turwanya ibiyobyabwenge mu bantu b'ingeri zose, kugira ngo tubeho mu buzima buzira umuze. Izo nda z'indaro tuzirandurane n'imizi yose maze tuzijugunye. Dore bashiki bacu bagendera mu byo batazi bibagoye, kandi twashobora dushyizemo imbaraga tugakora, twashobora dushyizemo imbaraga tugakora. Dufatanye turwanye ibiyobyabwenge iwacu mu bacu, kuko si byiza namba ko bidukoroneza. Nibyangwe, nibyangwe. Murakoze cyane.